Iyi karitsiye ndimo ni kumumena inyemirambo hakaba hari association yitwa igihozo yabafasha abafite ubwandu bwa sida hano mu Rwanda byumwe kwa mu mujyi wa Kigali akaba ari umumama ngiye kuganira nawe uyikuriye ndetse wanayishinze yitwa Muneza Sirivi tujye kuganira kuri byinshi cyane ni n'umuyobozi wa RP Plus mu Rwanda urugaga rw'abafite agakoko gatera sida mu gihugu tujye kuganira ariko tuganire kuri association twaza no kumusura iwe kuko tuza kuganira ku buzima bwite reka tugende aduhikaze muraho neza cyane Sirivi neza karibu sare murakoze cyane karibu mu muryango wacu igihozo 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 no muryango nyarwanda utari wa leta akaba ari membre wa RP Plus cyangwa se urugaga nyarwanda rw'afite virus itera sida mufite abanyamuryango bangahe mu gihozo mu muryango gihozo dufitemo abanyamuryango 814 yeah tukagiramo n'impfubyi 920 muri abo banyamuryango dufitemo abapfakazi 436 haryo ubwo RP Plus yo ifite abantu bangana iki ya RP Plus ubundi namburera ikaba ifite abanyamuryango 140,000 eh ni benshi mu gihugu hose mu gihugu hose ya yitwa Sirivi nkuko nari nabikubwiye Muneza niyo tujye kuganira nawe yamyeme 10 ikaze mu rugo kugira ngo tuganire mu buryo burambo ariko ku buzima bwe bwite tubwire rero mu buzima bwawe hagize igihe cyo kwandura agakoko gatera virus itera sida hari byari icyo gihe wabyifashemo gutumenye ko wanduye ako gakoko yeah mu byukuri nabimenye muri 1998 icyo gihe nabanje kugira indwara nkajya nkurura cyane bigera aho ngaho njya kwa muganga barangije basangamo igituntu asanga afite igituntu bamaze gusanga afite igituntu bahita bampima basanga none afite na virus itera sida ubyo kuri icyo gihe kubyakira ntago byanshobokiye cyane cyane ko nari nararembye cyane ku buryo napimaga nari mfite ibiro 12 12 ufite imyaka ingahe nari mukuru nari mukuru nari mfite navutse 72 kamemo nari ku 1998 icyo gihe wari umubyeyi nari umumama mfite umwana umuhungu ibiro 12 nge ntago nabyumva neza ya byarabaye kuko muri icyo gihe ubuzima nari ndimo n'imisatsi yanjye yaracuramye narabaye n'umuhondo ntabwo urumva ntabwo ari njye nashoboye kujyana kwa muganga n'abantu bagiye bamfashe mu ntoki banjye na siyashi kandi nibwo bansanzemo iyo ndwara nkimara kuyimenya icyo cyorezo nkimara kubimenya nahise niheba cyane cyane ko nta muti nta n'urukingo byari bihari kumva sida rwari kumva nk'urupfu muri iyo myaka byari bikaze cyane bikomeye cyane ndibuka icyo gihe naramanutse nagiye mu muhanda nageze aho nigira nikora ku bantu bari bantwaye kugira ngo mbone imodoka zingonge ariko zikanyura ku ruhande zikaba ku ngonga buriya n'Imana yari yabishatse naragiye mbaho ngaho mfata imiti igituntu ndayinywa neza bukeye buke ngenda noroherwa ariko muri ubwo buzima twari turimo hari akato karenze ku buryo abaturanyi birirwaga bamvuga bateragiye aragiye ku buryo aho nihebye cyane nanjye hari umuturanyi twari duturanye wari ukize ufite amafaranga ye yaratumije imiti i Bugande mu gihe imiti yamugezeho umunsi imiti mugeraho niwo munsi yapfiriyeho icyo gihe nahise numva ko nanjye byarangiye ariko nkomeza gufata umuti w'igituntu neza biba ngo muri icyo gihe nza kuza koroherwa gakeya za gusanga hari abandi bagenzi banjye bari mu zindi ntara hirya no hino bari bameze nkanjye biba ngombwa rero ko muri 2003 urumva ko ndari maze kwijajara 2003 twishyira hamwe twegera leta dukora urugaga nyarwanda rw'afite virus itera sida muri buri prefecture kagize ihagarariwe n'umuntu nanjye ndazi urumva hari prefecture ya Kigali ndi mu kare muri commune n'ucyahoze ari commune Nyarugenge ujyamo utangira kubona ubuzima kwishyira hamwe mbona nanjye kubona ubuzima ni initiative ndavuga rero ubwo mbona njyewe ndi koroherwa gutya reka nshake bagenzi banjye bameze nkanjye duturanye turebe icyo twakugezaho icyo gihe ndabyibuka imiti batangiye kujya kwifatira i Rwamagana
hari umu mama twari duturanye umugabo yari yarapfuyejwe na SIDA nawe ayirwaye biba ngombwa ko ni initiative yo kumufata nkajya mujyana Rwamagana kugira ngo bamuhe za bagetrim ni bagetrim twakurikiraga nibwo nare byageze aho runa nyishinga association igihozo igihozo kaba ari ishyiramo ryita kubona afite virus tera SIDA n'impfubyi za SIDA ndatangira ndanyaruka ndashakisha ndakubitiriza kuko icyo gihe urumva ntambaraga twari dufite kwari kujya gushakisha ubuzima gushakisha kugira ngo dufashaka abatera nkunga twegere leta idushakire duhe nibyo kurya wenda tutaragiraho ngaho ubuzima waje kubona icyo gihe umutware wa yaragihari umutware wanjye yapfuye mfite ndamezi atandatu ayimwishe yego icyo gihe wenda ntabwo waruzi kimwishe ntabwo nari ntabwo nigeze ntekereza ngo numve icyo gihe ntabwo natekereza gasida kuko nawe yari yararembye cyane kubyo yari yigeze kurwara nawe igitunu aza gupfa mbwira rero muri icyo gihe ukimanira kumenya ko Sirivi arwaye yanduye agakoko gatera sida nibihe bigerageza uhuye nabyo ingorane zidasanzwe utajye wibagirwa ingorane ya mbere nakato nahawe cyane hawa akato mu baturanyi mpabwa akato mu muryango mbese mbaho ngaho narihebye numva ko ubuzima bwandangiranye nta nicyo maze muri community muri icyo gihe iyo waryamaga urumva ari igihe umuntu aryamaga atekereza ibintu byinshi akumva isi yamushiranye duhiye ishusho wari umeze ute urumva ko nararyamaga nkumva muri make mu gitondo ntari bunaramuke urumva niba naringeze aho mpima ibiro 12 naringeze aho nahindutse umuhondo nta bindi bitekerezo bizima nari mfite byari urupfu watekerezaga kwipfira numvaga napfuye n'ubundi nabonaga ndi umupfu kuko numvaga nashobora kuva mu muntu muzima umuryango wahise ubwo wabyifashemo gute umenye ko wanduye SIDA icyo gihe muri za 90 ntabwo byabaga ari ibintu byoroshye cyane ku miryango ntabwo byabaga byoroshye ku miryango yanjye bahise bamba kure ntego ntabwo navuga ko ari bose ariko harimo abumvaga ukuntu meze kuri ugasanga bari kongorera na tese buriya ati bira byose ni wabyiteye ugasanga nta kintu mbabwiye ntacyo ari kunyitaho ariko ntabwo ari bose urumva icyo gihe nari mfite umwana wanjye yari mutoya cyane yari afite imyaka 4 yari muto yari muto cyane ubwo urumva ufite umwana ukiri muto cyane nawe ukeneye ubufasha ntabwo byakugoraga byarangoraga kuko umwana wanjye yariye umwana wanjye yaragiye imbere aje kunsuhuza nkamuhutsaza kuko numvaga ntacyo mumariye nkavuga se uyu mwana namusize wenyine nkongera nkarira ariko ndizwa n'ukuntu umwana wanjye agiye gusigara wenyine icyo gihe ugatungwa n'iki urumva wari urembye umeze nabi bamwe mu muryango batakuriho abaturanyi bakunena urumva wari utunzwe n'iki nk'uko nababwiye ntabwo imiryango ntabwo bose umuryango ariko babigenjeje hari abagerageje bakajya bashakira ibyo kurya nkaharya ariko nanjye maze kugira imbaraga nagize imbaraga nanjye zo kujya gushakisha aribwo nakubwira nashinze association njya gukomanga njya kwegera ubuyobozi bw'akarere buramfasha ntangira gusabira abanyamuryango ibiryo nuko nyine pamira tugaduha ibiryo tukajya turya tukankaha abanyamuryango nanjye nkarya mbona nanjye mbaye umuntu muzima ubundi se ko kwa muganga haba ibanga bakavuga icyo urwaye kimenywa nawe na muganga abaturanyi baje kubimenya gute umuryango ubimenya gute ubonye ukuntu nari meze ibyo bahise babyibwira nubwo imisatsi yari yaracuramye kubimenya aho nk'uwo muntu habo bantu banjyanye kwa muganga ibyo ari byo byose numva ko nkimara kumenya nararize ndabibabwira muri uko kubibabwira rero nabo bahise babibwira abandi ariko ubonye rero umuko nari meze nahubwo bagomba guhita ubyibwira bwira rero ubwo umuntu bwaje gute za mbaraga zo kugira ngo ufashe n'abandi byaje bita icyo kintu cy'ikibatsi cyaje gute muri wowe hari abaturanyi banjye nabo bari bameze nkanjye harimo n'abarimo barapfa basize babana b'imfubyi urumva abo bana ntabwo bashoboraga no kujya ku ishuri
kuko nta bushobozi bari bafite abo babyeyi nabo nta ntambaraga bari bafite zo kujya ngo bashobore kujya kwishakira imibereho nubwo nubwo buryo nange ndahagurutse ndavuga reka nshake aba bantu bameze nkanje hanyuma twegere leta turebe icyo yadufasha cyane cyane cyo twa dukeneye cyane ni ibiryo kuko ntabwo uzi kurwara udafite icyo kurya nabyo byari ibindi bindi baduha umuti baduhe bagitremu barangize turakomanga dutangira no kubona n'ibyo kurya ubuzima buratangira burakomeza birashoboka ko ari indwanyi kuba uvuye mu bandi benshi bafite ako gakoko gatera sida hano mu Rwanda uvuga uti ngiye gufasha abandi ngiye gukomanga ku bwanjye n'abandi birashoboka ko ari indwanyi ntabwo byari byoshye ariko narabikoze narabikoze kandi imbaraga byanteye naho urabona tujya muri pamu icyo gihe njya gukomanga muri pamu ngaragaza ibibazo dufite twebwe dufite virus itera sida ndetse n'impfubyi zasigaye pamu yose twakira neza mugenzanye bya biryo babandi bari baraheze babandi bamfukaga ako kanya bazaga biruka bazanye bazanye bavuga ati rwose ati nanjye ndayirwaye byatumye bahita bagaragara neza bahita baza turakorana turafatanya tugera ku banyamuryango 320 mbwira rero ku nshuro ya mbere ugize gucyumva ko haje umuti ufasha abantu kugabanya ubukana bw'akagakoko gatera sida ukimara kumva iyo nkuru byari bimeze bite wayakiri yute urumva mbere yo kuyumva ndi mu bantu ba mbere bafashe ya mbere duhura n'abahagarariye prefecture twegera leta twebwe turayisaba ati mudufashe rwose murabona ko byaturangiye nta muti ntaki mudufashe mudushakira imiti dushobore kubaho leta nayo iva hasi ijya kudushakira kuko ibirahu duhaye turatangira turawunywa urumva natwe twagize uruhare mu kugira ngo dusabe leta twe twarasabye leta iti twumva ku kanya ibona ko dushobora kuvamo abantu nk'abandi wumvaga ko ari urupfu ugomba kwiyahura ukipfira ukumva nta buzima ugira gutyo ubona ya miti mwaharaniye mwumvise igeze no mu Rwanda cyane byari byishimo bikomeye cyane ku buryo twafashe urumva ko twafashe iyo miti tugira n'imbaraga yo tuyinywa neza tugira imbaraga zo kugira ngo natwe dushobore kwishakamo igisubizo none se mbwira Sylvie ni iki wundi kigutera imbaraga mu buzima gituma ukomeza kurwana ukarwana ku buzima bwawe ukarwana no ku buzima buri mu bantu bari mu gahozo hariya nabonye mu gihozo ukarwana no ku buzima bw'abanyarwanda muri rusange bafite virusi itera sida izo mbaraga zikura hehe imbaraga aho nzikura nuko aho natangiriye mbona hari rezita byatanze iyo ubona hari abana ababyeyi babo bose bari barapfuye abo twita bari abana bibana ababyeyi bose barapfuye bishwe na sida none nkagera aho mbafata nkabakorera ubuvugizi bagashobora kubona minerivari abana bakiga bakaba barimo baravuyemo abayobozi none banambona iyo mbanyuze imbere banyita tante banyita meri banyita byose ngo mfite morale nkagira imbaraga zo kuvuga nti reka nkombeze nkore neza buriya iyo mwana kubonye ko akakubonamo mama wumva ntacyo utakoze byose birashoboka iyo bashije kwizera iyo bashije kumva yuko ibyo urimo utagomba kuguma muri ibyo ngibyo ahubwo kumva ko hakiri ikizere cy'ubuzima birashoboka ko ubaho neza birashoboka ko ufasha abandi nk'uko nawe yabikoze uyu munsi nakaba ameze neza uyu munsi ukiyakira nicyo kintu cya mbere niba ufite ikibazo runaka ushobora kuba wararwaye nawe cyangwa waranduye agakoko gatera sida uri kureba zoomini muri kano kanya iyakire maze ubuzima bukomeze niko bigenda ntabwo uza kwikura mu maraso uko byagenda kose emera ko uyifite urinda abandi ariko nawe ukomeze kugenda wirinda